Igihombo cya mbere ni uguhungabana. Icya kabiri ni icy'umutungo. Icya gatatu ni igisebo umuntu agira. Ushaka aragenda akabikirara niba wenda akoresha ijambo ribi. Ku myaka 22 y'amavuko mu Rwanda, umusore cyangwa inkumi aba yemerewe gushakana n'uwo bakundanye imbere y'amategeko. Aha aba bombi mu kwagura umuryango abagira amahirwe banabyarana. Ese uretse urubyaro aba bombi bakora mu rushako, ni iki kindi abashakanye barwungukiramo? Nibyo Revera Pasteur Antoine Rutayisire asobanura. Umuntu yiba ku muryango kugira ngo anezezanye n'umugore. Unarebye no muri gahunda y'Imana, ubundi ni icyo ngicyo cya mbere, kuko Imana ireme Adamu n'ibindi byose yaremye. Ikintu cya mbere yabonye ikabona atari cyiza, yaravuze ngo si byiza ko uyu muntu aba wenyine. So ubundi umuntu arongora kugira ngo agire umugore amunezeze n'umugore anezeze umugabo. Imana iravuga ngo ababiri baruta umwe, ngo kubera yuko ngo iyo baryamanye barasusuruka, ngo iyo umwe aguye undi aramubyutsa, ngo kandi iyo bafatanije ngo babone umusaruro w'imirimo yabo. Urumva rero iyo umugabo abana n'umugore bahuje batekereza bakajyanirana inama, baruzuzanya bigatuma bunguka bakajya imbere kurushaho. Gusa nubwo kubana k'umugore n'umugabo biba bigamije ibyishimo bya bombi, hari benshi mu miryango kuri ubu batumvikana kugira ubwo basigara babanye basa nk'abahanganye. Hakizimana Gerard ni umubyeyi w'abana batatu, aganira na TV na Radio One. Yavuze ko hanini kuri ubu bajya gushaka bitiranye urukundo n'irari, ibi bikabagiraho ingaruka no mu mibanire yabo. Iyo urukundo rwabonetse nta kibazo, nta ibyo byose byo kuba ibyo bimwe na bimwe by'ingenzi biboneka mu rugo bitabonetse, cyangwa umwe yaje atinze undi akaza akererewe, iyo hari urukundo ntabwo bizamo. Ariko icya mbere giterwa n'uko abenshi baba bahuye nta rukundo bafite, cyangwa bahujwe n'irari mu buryo bundi butandukanye. Iyo wahujwe n'undi irari nta rukundo rurimo, ntabwo wahagira ngo ribe ijuru rito. Umugabo ashobora kumva ko ari umutegetsi mu rugo, umugore akumva ko ari umutegetsi mu rugo. Nubwo abato cyangwa se abakiri bashya mu ngo bakunze kubwirwa ko urugo ari ijuru rito, ari nabyo abenshi bagenderaho bakagatanya iyo basanze rya juru bibwiraga atari ko riri. Profeseri Rwigamba Barinda n'umubyeyi Mukabagwire Dafrose bavuga ko iryo juru ari abashakanye barirema, kandi ko mu gihe habaye ikibazo buri wese agomba kubanza kwisuzuma mbere yo kureba ibitagenda kuri mugenzi we. Urugo rwiza ni ijuru ahangaha kuri iyi si. Nta kuntu umuntu yagira amahoro ari umugabo ari umugore agiye mu kazi icyakora cyose ayo mahoro atavuye iwe mu rugo. Uzana impamvu yo kuba batandukana akabanza akisuzuma nyirizina, agaca bugufi, akumvikana n'uwo bashakanye, bakubaka urugo rwabo. Iyo ryajuru umuntu ataribonye agomba kubaza umutimanama we akisuzuma. Akisima akavuga ati ngiye mbifitemo rwose uruhare ruhe, ko hari amakimbirane wanjye mu rugo, ko hari ubwumvikane buke, akabanza akisuzuma wenyine akishisha bugufi. Aha ni naho bahera basaba bashakanye kudashyira imbere gatanya nk'igisubizo cy'ibibazo bafitanye, kuko baba bakemuye kimwe ariko bateje byinshi. Igihombo cya mbere ni uguhungabana. Icya kabiri ni icy'umutungo. Icya gatatu ni igisebo umuntu agira mu muryango. Abana burya niyo baba ari bato, iyo babonye se na nyina batari kumwe birabababaza, bifite icyo bibononaho mu mitekerereze yabo no mu mikurire yabo. Babaho nabi, biga nabi, bakura nabi. Abana batarezwe n'ababyeyi bombi ubuzima bwabo buba bubi cyane. Uzarebe iyo batandukanye ureba agahinda bitera imiryango yombi, ariko cyane cyane ureba agahinda batera abana babo. Umwana yarabuze, niba ari bube kwa se, niba ari bube kwa nyina, ukabona umugabo n'umugore bagiye muri RIB ita abana bagomba kubanza bakajya muri One Stop Center kugira ngo babakorere counseling. Urumva nyine ko kajagari wabiteje mu bana no mu muryango ni igihombo kinini cyane. Ugize igihombo mu buryo bw'umutungo, kandi nawe ubwawe n'umugabo n'umugore na burya no kugira ngo azasubire inyuma. Abagore benshi iyo bigenze bityo nta nubwo bongera gushaka, aragenda akabikirara niba wenda akoresha ijambo ribi, ugasanga ari hariya ni yagiye mu bintu by'ubusambanyi, yagiye mu bintu bitari byiza. Donc n'imibereho na moralite y'abantu igenda ipfa muri ibyo bintu. Imibare itangwa n'ikigo kibarurisha imibare mu Rwanda igaragaza ko buri mwaka imibare y'agatanya igenda yiyongera. Uretse uruhare rwa leta mu gushakira iki kibazo umuti, bamwe mu bakuze bagira inama abateganya gushaka ko bikwiye ko buri wese mbere yo gushaka abanza kwibaza inshuro zirenze imwe niba yiteguye kuzaba uwa mbere mu gushakira umuti bimwe mu byo yibwiraga mu gihe asanze atari ko biri. Fundi Amri, TV One.